kuko mbere ko nje vuga bayemere nabantu nabajura abanyamakuru mu Rwanda ngana abajura ntago mwari mwakabivuze mwege mu njuti zabo azagusisa ibya uyu Jackie niwe mubona ibintu arimo akora mu Rwanda anga bikabugeza afata umubyeyi wa mureze akamushwikuriza kuri iyi imbere ya kamera n'abantu bose ari kubireba bikageraho ya ndaya nkuru none mu Rwanda anga ikina porono nyarwanda anga mukamuziza none aka kanya inda isimbi yambwiye ati shaka passport urumva ibyangwa tukwambutse igihugu cyo kurokora kandi nani yagira ube international Dr. M ngagira ikibazo cyo kugira ngo asayike cyane nawe ngo yikunda ikintu kibyeyi ngo cyaramurenze yego urumva ibaze ko amafaranga yose yahiye agashira kubera ikimiti kibyeyi sinda kubwira impamvu yari accident yiwe kuko buriya yakoze accident ariko ndashaka kugira mu kigete kubwira ukuntu uyu Dr. M urumva mugura ko na Don Mbogo yaramutagetinze aramubara yakoze umushinga nyine yari cyabara Don Mbogo aravuga tuye umuntu nyine abantu nta muntu wamuterete nta ntege nyame eh ninde wakwite do gurke wamureba suriye reka ko nyine byagukoraho nyine yakwambara ubusuriye mbabona nta muntu wamutama man buri yavafaya namubwije ukure mubwira ikibi cyose mubwira ko afite nabari abana babiri mbere ya byose amubwira tuzambikira ibanga aba desperate azamva bakanshiraho birangije ararimena ese ushaka kubitsa ibanga umuntu wabitsa umuntu yari afite za miliyari za miliyoni zirashira kubika iryo banga ryari munani ugiye kubitsa uriye Jeskwize ntago inkotanyi kurenze ko dukunda Rwanda natwe. Natwe turi inkotanyi zindi. Nta nkotanyi tindi inkotanyi ngenze ya mwishyamba mane ngiyirukanga. Waga kwikwira kugira ngo turwanire ahantu ngende ku ubutumwa bumwe Jeskwize ubwiye mu bwimwe. Bumubwire ubwe. Abantu twikomereza. Hari abakene kugira ngo mane bone umuntu arimo aranenga ibintu. Nini twikomereza? Urumva? Umuntu wagasa ngo uciye nkaho umeze nkaho uri kumfotora cyangwa usugize ubukameramani. Ute darakora cyangwa n'ubucanga ari kuza hakurya uvuga ubugambo ufite. Telefone ku izinya ni ikibazo ese ko mbona ushaka kushaka kunkubitira oya man ntago bango kugukubita ibyo mvuga ntago ari ukuri nise si ukuri nyine dukomeze nyine ku bintu bizima no gashaka kuzira imikino man aha ngaha dukomeze rero itsinda kunda ko Kings bari bapanze kujya kuririmba hariya bazikoroza kuririmba bagiye kubona babona umuntu bita urumva Sandrine Nisheja Butera arahageze ahita avuga ati games zahindutse muhita muzarizo mapuro aha ngaha abahanzi bapanzwe ntago bajya kuririmba tugiye kubona tubona Knowless Butera araje narakinze Imana ibintu bisa byinjira aho ngaho nyine tutazi ukuntu bigenze stage itahindura ibyo byose barahindutse ku rapani nzi byose barinduka bamudugudu bigerayo kuko twe twapanze ibintu bigenze gute bamudugudu bigerayo mite ni garuka ku mirirange nyuma yaho ngaho nkubwira umuntu ita Bwiza Emerance Yes, reka nongere mbasoze bifuze gukomeza kubwira neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbahikanye se babwira ngo mukomeze mugubwe neza mu byo mukora byose se mukomeze mwaguke mukomeze mwibikeho byinshi mwibikeho imigisha iva ku Mana cyane cyane ko tuba dukeneye kugira ngo Imana nayo dusiga amavuta kugira ngo uyu munsi ugende neza nkuko ubushize nawe wagenze neza ndetse tujye turasenga cyane kubera ko tuba turi mu minsi itari myiza haba kuri twebwe cyangwa se haba no kubandi reka mbone kugira ngo unsuhuze cyangwa se nshimire abantu ukomeje kujya baduha ibitekerezo bitandukanye ku biganiro tubaye cyangwa se ku biganiro tubagezaho kubera ko tudahari cyangwa se mwe mudahari ntacyo twakwishoboza reka nanye suza abantu bari mu Rwanda aho dukorera abantu bari hanze y'u Rwanda ndetse tubageye n'abantu bari muri diaspora abo mwese turabakunda cyane kandi dukunda inama zanyu twagarukanye na producer Mike Mob imbere yacu kuri kamera aho tugiye kuganira man sinzi genza ku bintu bitandukanye narakubwiye ngo nujya kuvuga izina rya nuka givuga we bagenya mirambo ngenda cyari yakavukira nyamirambo producer Mike Mob ako nzabikubwi igihe yaryari hakunda urukinisha nese kukibagirwa gutyo man erga wiseka man
izo stories za kavukire we nyamira mu producer Mike Mob gusuko bigutwaye eh tangira wamfura uyu munsi umeze gute yes nge ndashari yakavukire nyamira mu producer Mike Mob nkubizi nkuko mubizi musanzwe mubizi mba nde kurimiriro ngenda nkigita makuru impande n'impande aho ngo none naje gusanga sagaza abanyinshi mu Rwanda ngaha kandi abantu banje imana bifuza kugira mbabwire buri kimwe cyose nyine tu ngenda menya kora kamakuru bari hanze bari menshi ariko mbere ko ntangira reka nge mbanze shimire buri muntu wese ufite umwanya akanyandikira urumva akambaza ikintu bimeze na ya nshuti zacu urumva iki gihugu ngo ni kibishaho oye nari urabyeretse muri comment nari ese wabibonye yemba nabibonye bro nabibonye arushobuga tubone ntago mba narebye ariko tu nge mba ndabireba Nari niwe ndi mubindi mubikora ko ninge Imana. Yego. Usana n'Imana shaho. Uraberanagoye kugira ngo uzabone abantu bishimira iterambere rya bagenzi babo. Sinzi niwe inkuru ndabona rya nyayo. Ndashaka kugira ngo namure abantu mugire umutima wa kimuntu. Mwumva ko muri abantu batekereza. Mwumfashe. Abanyamurenga aho bari hose. Mwumfashe kugira ngo bishime. Sibyo? Kora kunumvishe yuko amakundi kugenda amenya nuko ngo bwa butaka bwabo. Urumva? Ngo arakanyabayonga se uyumva se ngo buriya tu ngo na mahoro ubu ngubu nitambarare ngo ubu ngubu rwose niba rukuri njye ntago sinzi kurya indimi ngo mbone umuntu nyine yishimye cyangwa se mbona ikintu yifuje igihe cyose akigezeho ngo njye nivuge ngo ga se kibigeze hose oya nibyo kwishimirwa igihe bashakiye amahoro igihe bahote bamwe na bamwe this time wenda ushobora gusanga aribwo abonye chance kugira ngo ahumeke ndagira ngo ushimire aho uri hose nebuzi ko nankurikirana urumwe mu bantu tubana abantu ba mu nkambi z'impahama nabagiye hanze mwese bavandimwe ngenda basuhuje yego iyo tuvuye mu miro tugarukamo neza reka nzamukira nga zamukira wa mfura tumaze tugenyegeze amakuru ndi kugenda mbonanga ku muhanda muhire na makuru y'ibintu imana meze nk'ibihuha kwanza nindi bihuha bigenda bipangwa hanga amana ishow business nyarwanda mbere ko mvuga ibi bintu ndashaka kujya dusubiza inyuma iminsi dusubira mu gihe cya kera igihe hari hari abahanzi bari kuva mu Burundi baza mu Rwanda ahangaha ugasanga ndikuvuga aba bayo Jamal yeye Jamal so Moses yaramuniganira mu rukundo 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 igihe bari abahanzi bo mu Burundi bazaga nanga bakora ibintu bya fresh aba ba Sat B urumva baza gukora ingana na ba Fizo bose bazaga nabo bagakora ibya Danda kirage uriya nureba neza ura mwaka uri nka ryari muhi 2020 bibiri ni zabiri gutyo na 10 na 10 na 2013 kuzamu muri iyo myaka aho ngaho rero impamvu nangira ngaho ntumuze kugira ikintu musimbuka mfite impamvu yo kwabwira ibi bintu hari umuntu washinze Kenkayori ashinga studio akora ibishoboka byose naracuruza kugera yo kuyatera imbere akiri umuntu w'umusore ajya na Uganda arakora atera imbere kwe n'abandi bahanzi benshi cyane ndetse binavuga yuko biryo gahangaho umuntu babaga bari kumwe mu producer wakoze indirimbo za ba The Ben n'izandi babaga bari kumwe uwo ngondo bita Dr M uyu ngo aravuga ngo ari kumwe na Dore Mbogo yego ubu seka nkubaza ubukintu nshaka kubona mwacyumvishe ubwo tangira nyine utangira uturekure ngiye naba nyine ntago ari kubyumvira uko natangiye nyine aho nange ntago ari kumva bari kuhumva uyu muntu bita Dr M mbere kujya njya kumuganiraho abantu nge twarihuri uyu nguni inshuti y'umuntu ta DJ B byanyabye producer wa zamani umwe ngo waje avuga ngo ni umugabo wa Dabijo ni nabye ni byanyabye Dabijo urumva nta rwana bihakana kuko babyaranye umwana noro ngiye ni shumi yanjye rafiki yangu master bamwita Zepe Kenyo Zepe Kenyo niwe amakuru Zepe n'umuntu wanjye reka namuvuge urumva ari mu bantu bamaye amakuru neza mbwira yuko urumva Dabijo banabanye mu nzu urumva igihe yari yaramusohoye utwongera umugabo yari yaramusohoye kubera ko burangagira ikintu nawe kiniki ngo kwipaki umuntu uzipaki ndamurabuye ubwo ngubwo arabizi mushuti wanyu ngo yinywera ipaki buriya niyo mpamvu warakira akana gatoto nasukeka yuko abandi bantu bose fata urugero generation abantu bose bakoranaga umuziki kiragi barashaje ariko aracyahagaze ngo yinywera ibinyenyanja ngo yirira ibinyenyanja
ngivye mu mazi hasa uyu mugundo ukubwira no bita Dr M urumva wena nshiye ku Rwanda gatumubwira story inshuti yiwe uyu Dr M mana umubona hangaha ni umuntu wakoze umuziki kuva na kera akiri umujene pe wena muze gushyira gushyira amafoto urumva muze kugaragaza uyu muniga urumva yarakiri mu mwaka wa 2008 2009 2010 2011 12 13 14 kugeza igihe gere Uganda urumva ari gushaka fame anaririmbe nubwo indirimbo ze rwose ni kumashye yashatse hiti arayibona abona n'amafaranga byose arabibona bro ariko bigenda bikendere uri Dr M yego none wakakanye inkuru y'incamugongo ngende uze kubwira uraza kuyumva neza biza gukubita n'ababa diaspora bari bamuzi kiragihe bari basaga ngo byagenze bite ibaze ko abantu bageze Uganda bagarura na bafampino urumva ntago nyamafoto ari kumwe na bayizose yego si bara producer bakomeye mu Rwanda se bayanyeretse igihe ba The Ben bakoraga imiziki urumva uyu muniga afite studio yiwe mani yiyobore yubwiwe yiwe ari owner yego yashakije hitare shaka hasi ejo yibura kugeza igihe aho no bita Dorimbogo nabo ntakubwiye ikintu waje impamvu Dorimbogo uri kumubona muri trendy imeze kuri bira ntaga ndo zibiguriranye ngo baramuhamagaye ngaraza ngavuga yego ye mujye mumeshya abantu bigo ryino batabizi iyo bintu buriya story ya Dorimbogo abantu muyizi gice Dorimbogo uyu nguyu mbere kujya kuvuga ngo warango umunye kuri ngaza bwa ngo ngewe mukamubona nk'ari umuntu nyine ngo umeze nk'adafite abenshi bavuga ko adafite afite n'ikibazo mu mutwe nyine ngo atari serious ko warezwe n'umupasiteri yigeze kumuhanura akamubwira ati ngatungemo akamuturumbura si ubyibuka ibyo biza yego kigira kibuka icyo gihe nibwo uyu mukobwa arameze nk'arimo aragenda akegeta hiti mu Rwanda hangaha aba influencer arimo aragenda bazamuka bagera agaciro umuhanzi agenda akendebera ndahaguruka ndakumira biranga na nisa ndacyari ku Rwanda ntago birarangira uyu Dorimbogo rero kuva iwabo yahavanye abana babiri dore ko byageze aho ng'amafaranga akanyenyeri kamaze kuba kenshi k'aba diaspora agenda amukandira n'inzobe n'urukara rwose yari afite rurahinduka inzobe ibi inzobe abikiyobe abikiyobe sha jone bido shout out to Escobar maniga Escobar cubano maniga b'inyamirambo ahangamba ni kuvugana walaye nishimiye rw'amatindiri mubi cyane rw'amatindiri zongeze umusubiza mu hahantu sha hehe ubwo amatindira makuru amazi kwakigeta ubu nguza muri saki sara muri reka nawe ubu ariyo shaka bisungu ari gihodi nawe kandi bya bintu giye nipake blood on blood ariko ntago nagifagirwa blood blood rwa matindira bari hari ahantu buri amana aya sara muri iyo tu abantu batabizi ngo batore ko bayemerende bavuga ngo bamukunda bazajya kugira ngo bamukandi ngubyariro ga n'abantu babo reka nizamukira icyo gihe cyose umuntu te Dr M yarimo arashaka ubustari icyo gihe arabubura yishakisha ibyo bwose yatera hitinga atera agatambwe mana uyu muniga afite kinkora irahi irashya irashira yaragurumanye ni kuri Dr M ngagira ikibazo cyo kugira ngo asayike cyane nawe ngo yikunda ikintu cy'ikibyeyi ngo cyaramurenze yego urumva ibaze ko amafaranga yose yahiye agashira kubera ikintu cy'ikibyeyi sinda kubwira impamvu yari accident yiwe kuko buri yakoze accident ariko ndashaka kugira mu kigete kubwira ukuntu uyu Dr M urumva mugura ko na Dorimbogo yaramutagetinze aramubara yakoze umushinga nyine yari cyara bara Dorimbogo aravuga tuye umuntu nyine abantu nta muntu wamuterete nta ntege nyame eh ninde wakwite do gurke wa mureba suriye reka ko nyine byagukora niyo yakwambara ubusuriye mbabona nta muntu wamutama bigeho ngo none uyu Dr M kuko uyu nguyu nyine wamuze n'igisayiko cy'ababyeyi iki n'iki urumva nyababyeyi ngo yarayikuraga igaturika none iyo yagera ku muntu utwe ngo ni umwana mukobwa wa mukobwa akiri mutonya yabikundaga kubi cyane yego iyi ni nkundi kukubwira nta munyamakuru uzaga bikubwira ibintu wenda reka njye mvuga na background mujye mwihanga njye mvuga background zanyu mana ngamubwira ibyaha mwagiye mukora yakoze ibishoboka byose yishakira iki cya Dorimbogo abaragikegese akibwira turatakaramo ati ndatakaramo mana buriya vafaye namubwije ukuri amubwira ikibi cyose mubwira ko afite n'abari abana babiri mbere ya byose amubwira tuzambikira ibanga abadesipurata zamva bakanshiraho
birangije ararimena ese ushaka kubitsa ibanga umuntu wabitsa umuntu yarafite za miliyari za miliyoni zirashira kubika iryo banga rya munani ugiye kubitsa uri ndanumva ko nawe yarebye avuga ati umuntu ni umuntu umuse avuga ati kanje kubitsa iyo banga etse umuntu washiriwe wasebye none yabuze amafaranga mu bitsa ibanga ngaho mu bikije ibanga Dr. M haba haje umuntu wa managing account za Dorimbogo. Managing account ze? Eh. Si Samu Gakire se? Uwo Samu Gakire ninde ni wagiye abwira Dorimbogo aramubwira ati uyu munigari mara kubara. Kuva na kera uyu munigari akoze ibintu bya danje ashaka hita byaranze. Kora ko ikintu cy'ambere cyakibikwereka. Dr. M mbere ko ajya gukora indirimbo nimwe. Yari yarabuze umuntu wamufasha kugira ngo indirimbo yegere wanike kuri YouTube. Agi ura Dorimbogo umunsi umwe indirimbo yamaze kugera mu 1000 niyo ari ijana. Kandi ni video basohoye ngo babe baragenda mu nzira ukuntu ngo barimo baragenda abona ntibibaho abahitiyemo aravuga ati nzanye nana gikanda kubera ko ngiye mfite amakuru y'uko na vava wanyu vava mukunda cyane buriya rwose yakubonye umushyuhiye agutamo kikandera ntare ayo makuru wari uyazi se mfite amakuru ngiye n'iki gihe kuva ku muntu uri hafi cyane bakinaraga filime icyo gihe hafi yo kujyana na munyate eh vava wanyu Natane na Debora wanyu buriya ngo afite imicimo yaguhize ugomba kumutama ngo nta muntu uvuga abakobwa mu Rwanda reka mbivuge ngiye nabo barahari bakunda ibyo bintu tuba turagiye ikigenda nashyigita amakuru yanjye urumva umva zakubwire ikigenda nacyo gita makuru yanjye urumva baturagi umva se kubwira nyine ndi gushyigita makuru yanjye nibwo nahumbuye makuru yuko urumva uyu Dr. M yapanze umushinga wo kugera gakundana n'uyu ngo vava urumva atangira kuzajya amwoshya kugira ngo akore prank zimwe na zimwe bikarangira nibi ngi vuva yatangira avuga ngo bamuhenesha ngo bamuhenesha urumva ari mipango wari bapanze kugira ngo ajye aho rukwa tembera ku YouTube cyane hanga cyane cyane ko vava banamwishyura Dr. M we ngo ni imfura Dr. M yishyura vava Vava ni wabishura. Bwe bimu bitanu mwase. Ibihese. Nase agukigana cyo bono. Indese. Ejo wari turi kuri 3D TV ari ara turi ara kuri Great Hotel. Amafaranga yo mvuga mpamaga ariko kwa kanga gato cyane iki. Wewe n'umuga gukigana. We have vava. Ese vava se n'undi ni issues vava ariko ari issues. Ndi kuvuga Dr. Time ntago ajya yishyuza. Vava ari issues ariko urabizi. Kakiza muri game nangiza utangiye kubihakana. Oya. Kata Vava ari cyuza rwose yakwicira kuri kamera utaramukandira se nibyoroshye nyine eh uyu nguyu bita Dr. M amaze kubona ko Vava nyine mu mutwe w'inyundi yikundira kiniki no wasara haryama barahuje urumva bakirana kopi kuri bagiye kuza guteka imitwanga mu Rwanda bakirana kopi ko bagiye gukaminga aba diaspora birakunda mana ariko ikosa bakoze uyu munsi nago narikunze gukinira ku barwayi ni ikosa rikomeye muhi ufasha umuntu warwaye ngerageze kuvunika ahangaha urabona yuko ahangaha murabibona yuko ahangaha nge naravunitse yego umva nge ni ibitendo byanjye n'ubundi nabirenze ariko umuntu warwaye ariko ari kwa muganga wowe ukaze uje kwifotoza imbere uje gufata kamera kugira nk'aho ari umurwayi ni ugushinyagura kuri akuntu urumva yego buriya ni ubushinyaguzi rero ndashaka kugira ngo wene uri umuntu w'umunyabwenge kina amajwi vava ubwiwe urumva yivugira ngi prank twakoze urumva yo kugira ngo desprovese amafaranga bigomba kudusaba igihumbi cy'idolari kugira ngo tuba tumaze kukibona mu giganza byacu nubwo turava mu bitaro ndabizi ko yafite amajwi ndabizi ko amajwi afite ndabeshya amafaranga yaje bari gukora juhereza sina yaragiza akavuga ngo abaganga batubwe ngo mfunguye muramu cyaka yego yego ninde muganga bavuga ayo magambo none sungura ibi iramutse byinjiyemo ubu ngubu uwabazwa amakosa menshi yaba vava Dorimbogo cyangwa se uwabazwa amakosa menshi yaba Dr. M cyangwa yaba uriya fina waje avuga ngo wamupfumura mujyana he cyangwa se yaba uwo PR w'ibitaro watumye wakoranye n'itangaza timiro ngiye kuzamuka mu indi mani vana mu gihe byaba Ati natuzura igihumbi cy'idolari ati sinzayabikuza
natuze igihumbi cy'idolari ntagaruze kuvuga. Bivuga ngo ntago agomba kumumita icyo gihembo kitaruzura. Ubwo navamo kizaba cyuzuye. Uyu nguye dore mvugo, dore mvubu, dore mvubu urumva. Uyu nguye yamaze gupanga plan bitewe nuko uwa managingaga account Black News ngiye kuzana aho ngaho mutari muzi. Nuko umuntu wa managing account za dore mbogo bamaze kubona yuko afite izina rikomeye mu Rwanda hangaho na Dr. M baravuga ngo reka dukore prank y'ikintu twaza kwibabakire urumva. Bapanga plan kugira ngo wuzuze igihumbi cy'idolari bagikura mu bakire baba diaspora. Ariko dukina kubapfu n'abarwayi bari mu bitaro. Ibitaro ikibazo ngiye mu gutonda ibazo cy'ambere urumva. Abantu mutabizi neza, abantu mutabizi neza ndaje babwiye ibitaro n'ubizi ni bya Hejman ngo ni bya bigitagukira kibogora n'inyamasheke. Ikibogora n'inyamasheke iwabo wa Dore Mbogo buriya impamvu uri kuvuga ibi bintu niba leta itemerewe ibintu bikomere hakiri kare kubera ko njye navuze ngo ntabwo ngenze ameze nk'uri kurwanya cyane ndashimira abantu ndashaka kugira mwege murebe ibintu niba bigeze naho umuntu akina kuri ribu ejo bundi ntabwo bavuga ngo yego nawe ngo yakoze plank bya ribu ngo arimo arakina muri ribu yinjira no muri sisiteme za leta abatesha umwanya. Oya ceceka, impamvu ngende kwimiro kuri uyu muntu mubanze mumenye ibi bintu mana Dore Mbogo uyu nguyu nakubwiye yuko abantu ni ibintu by'ibigoryi byaje muri showbiz kugira ngo byangize buri muntu wese ukora umuziki cyangwa mu Rwanda imudepatizing icyo bazakora cyose kizatera imbere mu gihe barimo baravugwa kari yari kopi y'umuntu umukire mu Rwanda ngaha watangije uwo mushinga ariyo Bruce Melody manager we ninde manager wande nubona nonga coach gari ntuzanye ngo umwangire ubusa bara ni abantu bagiye bashinga systems zifite imizi bro muri kubyumva ibyo none impamvu mpere hari ahantu nuzabona ngo Bruce Melody ngo azaye Dore Mbogo ntuzamenye ngo byaturutse hehe uzamenye fondasiyo yabo byaravuyemo ubwo ndagusobanuriye. Reka twizamukire si cyaka ruvuga kuri Dore Mbogo ko ari kujya woni plank ngiye kugera ku muntu bita Jackie rero ubwo leta niba itari gukumira niba batacanye impapuro bivuga ngo karukange igihumbi n'icyuzura ubwo bazagaruka ni story yo kuyagabana nabwo twumve bashwaniye banashwaniye gusa ariko ikindi kubwira kimwe nyine leta niba itarimo irabireba ibintu ngaha nabigezeho umuntu akina umuntu akina ku muntu mana ndakubwiza ukuri yuko twebwe sibyo muri gukina n'ibintu mutazi naravuze ko igihe kizagera mu Rwanda mujye umuntu umuntu amara muri showbiz ndo n'ikindi kintu kinababaje kubona no gufatiraho n'amashusho no mu bitaro kabuze neza ko ari n'uburya bitane ibyo bitaro ngiye cyo nakubwiye cyo kimwe baje. It's crazy ni ibintu ngiye ntumva ukuntu biteye kubera ko niba ibitaro bashobora kuba amafaranga kugira ngo bijye gukina plank nk'izi ngizi everyone ashobora kuza akavuga ngo nishe umuntu akari plank ubwo wa wundi wafunzwe arabazira ubusa. Abantu bakwiye kujya mu buroko siyo mpamvu ngende nk'ibi ngibi reka nze naje nkibwira ngaha ejo bundi muntu kabi ko bajya kuvuga ngo ni umuntu nk'ugira amagambo ngo naratukanye sinakore sandi abantu bagiye batukana sinageze kuri Lucky sereza musore ku bandi bantu sereza muzo kuri Majesco izo bazanye ibintu bitewe n'ubwo bangaha mu Rwanda bakaza batukabantu ngo ni intera hamwe Jesco izo ntabwo inkotanyi kurenza ko dukunda u Rwanda natwe natwe turi inkotanyi izindi nta nkotanyi itindi inkotanyi ingenzi ya mu ishyamba mani ngiyirukanka bagakwikwira kugira ngo turwanire ahantu ngende ku ubutumwa bumwe Jesco izo ubwiye mu bwimwe bumubwire ubwe muhire ndashaka kujya nzamuka aha buriya abantu benshi bazi umuntu bita Jackie urumva uyu nguyu waje ari indaya mu Rwanda nga ibi bintu mbere ko ajya kunzibura ini story ntazigera nsubiza inyuma urumva kuko mbere ko njye mvuga bayemere n'abantu n'abajura abanyamakuru mu Rwanda nga n'abajura ntabwo mwari mwaka bivuze mwege muri inshuti zabo azagusisa ibya ngo iki reka tuzamuke ubu ndahindutse ubu tuba tuzamutse. Oya uyu nguyu Jackie urumva niba turi kuvuga abantu bavuga ngo bakumira indirimbo z'abantu ngo akuze indirimbo zigafunga twato turavuga ngo kuri cyo takazi kavukira Nyamirambo ariho zewe trap igiye akoze indirimbo akayikura kuri cano yiwe ariko sindabona umuntu wakoze nka Jackie ikiganiro cyakore ku biganiro ku macano atandukanye ariye babwira ngo bise ibyo biganiro kandi byangiza societe maniga urumva bivuga ngo itegeko ntabwo riraza ndabizi ko atekereza mu kanwa kawe ibirego byose birajya muri leta burimo yaravuga mu baturage bijya muri leta kubera ko twega hari abantu barenganywa bitewe n'uko dutinya Nyamirambo ngaha nimujya mubona mvuga ibintu ntabwo ngena ngo abantu kinyina nganira leta nkunda imiyoborere tuyoborwamo ariko nyine bidakubiye ntibibona nzabivuga nyakinzatse nanze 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 nanze
ni byiza man ni byiza kugira ngo utangirane urumva igihembwe cyiza cyo gutora abayobozi bacu tumeze fresh abantu byigo babirebe neza none ngo sa ngo samu wa muvandimwe wawe yagize unotari mwamfura we yatoye n'umuntu kandi nabonye umuntu bitema ikinege urumva yaje gufata ifoto nayo bifotoza igihe rwose barimo aratanga amayoga ndavuga ni mwe ndazashyira ntago bizi se iki iki nyina abantu bose bajya kwifotoza nawe bamuyoboke barasara ngo ngiki niki ba jihad babana kugira ngo bakore ibintu byabo iki niki bro iyi ngiyi turimo ni demokarasi niba utari kuri lisite y'abantu niba udafite ubushobozi bwo kugira ngo ujye kuri revo ntayo uriho bayida bumwe namubwira ni byiza kubera ko waritinyutse uyu nguyu Jackie niwe muntu wakoze ibiganiro bya mbere mu Rwanda ahangaha tukanakurenza abandi bantu avuga ukuntu ngo wamusisaga bigera naho atanga inkuru ukuntu bamurongoreye mu kabari kari akabari bakitaga ngo ukimuhiye akabari ntabwo turi kwamamariza utubari hano akabari ka Kibagabaga si bamurongoreye bakaba kumwishyura akaza agasara sacuruza uburaya bwe sinaje kuvuga ibintu bya isimbi by'ukuntu yicuruza noneho byageze aho batangiye gukora icyo bita rekiritoma rekiritoma njye ndi kunenga ahangaha amana babwize ukuri umwana w'umukobwa ngo wamuhaye ijambo nagenda ngiye gusubira no mu nzira ngo agerwe arongora n'abantu kandi ibintu leta irimo irabireba umuhanzi yakora indirimbo bakayigwanya bivuye inyuma uzarebe neza yuko aba batijara kabendera igihe bajya kubasubiza bavuga ibigambo nka biriya ntabwo baberekeraga baraberekeraga hari ibintu batavuga kandi urengeho koskove atarahaguruka ngo abivugeho ariko zocop yakubitiye mu ivi arahana sinakubeshya koskove yakoze ibintu byiza yarabikoze pe ariko biriya bintu byo kugira ngo afate umuntu igihangano cyaza kugikinaho avuge ngo bamufunge rero ntago ariyo ibyo rero ngo abantu murebe mwiga abantu muri kora kuyutubi mujye mureba ibintu bibamo murareba urumva uyu nguyu noneho byageze ahangaha umuntu wafashe Jackie okay reka ntangire okay si mbigenze gute Jackie uyu nguyu umuntu banamujugunyira wamureze bakwishyura amashuri urumva uva mu ishuri rukanka ku myaka ya 17 wasukuranaga n'abaniga bose mu gihugu naho utarukuzi abantu 15 bose baragusukuye ni 12 15 12 bitewe nuko ngo ufite abantu muri kumwe mugenda mukora na kope abanyamakuru batavugwa batavugwa badakorwa mu Rwanda ahangaha ariko twe rero dukora ibihangano byacu muze mutwirukankane ese tuvugisha ukuri ari izi ndirimbo z'abantu bagenda batukana zirimo bagenda bavuga ukuri urumva mugiye bavuga ngo turi gutukana na muntu uhaguruka akavuga ati njyewe igisundi cyanjye bajombamo ibyuma cyangwa bakora ibiki agahaguruka akavuga ibyo ati njyewe mani njyewe nakwica ibyo ntibashyira kuri evo zimwe se uribuka urumva ese uzi impamvu ubundi uyu muntu bita ngo uyu muniga bita ngo titi afungwa byabaye isaga cyane iyo mpamvu nuyimenya muhinge nkubwije ukuri njyaza imbere ahangaha nkohereze breakdown yose utari igihe umenya kuri biriya bintu impamvu byose bimenyekana mbere ahandi hantu hose ntago ariko tutebyiraga kurenza abandi bantu bose ntago ariko mani ngenzi abantu bagiye bafungwa rwose niba igihe ahantu bivugwa even nakora ko wanzwe uramutse urafunzwe nawe umuntu wakuvuga twe tuba tumeze nk'aho turi twiganira ahangaha ukunze ibiganiro byacu aza kandi subscribe kuri mashi entertainment tuganire yego sha nanjye baramvudukanye sha nyine nta muntu ugukunze kubera ko ibyo uvuga ntabwo wabikunda banga kuvuga ukuri muhire aka kanya Jackie noneho byarangiye wa muntu wamumerega amafaranga bigeze ku kizuru cyo bita ngo jesquiza nakubwiye ko ari ingurube mbi cyane mu Rwanda jesquiza wita ngo ni umuntu utaba mu Rwanda ngo ntavugwa abantu bose nakubwiye aba bakamaro bose wabonye mu gikuru baba bari kumwe arahari haruguru mu kizuru baba barimo hari abarimo bakora ibiganiro byabo ntiyita ngo ni ibiki ntiyita ngo agufashe urukora iki arakwangiza arakwandagaza bigera noneho bajya muri amerika baba desipora nakubwiye ko aba desipora kurusanga bafashe imitima n'amano utabasha kureba abantu nkatwe ngo utwereze amafaranga mazima dushinga yutube cyane ikomeye mu rwanda ngacyo ufite amazina akomeye mu rwanda uratekereza ko amafaranga ajya kohereza jesquiza
ngagufasha iki wowe manager skizera curaga bakabye mihene shahereza abaturage izo yagirwa cyane zabonye amazirye azajya amacya gihungu cyafize gifite uruda ngana uruzu bajye bicara ahantu babikega bakikagure babiryagagure urumva abantu babirebe nyine n'iyo banashaka kureka abantu ko barya cyane bafite ibintu bakoze bamagare satani w'umutinganyi bari mu bikundi bimwe rya by'abakoci gahe nababwiye kuko ni wari umuntu wa mbere uzi gusabiriza umuntu utakoci gahe jeskizera mu mwanya wa mbere kurenza baba hatimana ntago ngiye mbavuga ibintu ari kubeshya na ngo ndo ntababeshya ngo ntari kubeshya man bigera ahangaha uri kubona yuko none u Rwanda ahangaha umuntu ufite izina riri hejuru cyangwa se ufite abantu mu kigiki ntavugwa amurashize urumva wiseka man urumva asubwo birasekeje kuba ufite telefone ishize muriro oya ntabwo bisekeje ahubwo man ngiye mba muri iki ese nyine birasekeje nyine nicyo tugana ngiye kajya kubwira iki nimba narakubwira story zanjye anga abantu twikomereza hari abakeneye kugira ngo mane abone umuntu arimo aranenga ibintu nyine twikomereza urumva umuntu wagasa ngo uciye nkaho umeze nkaho uri kumfotora cyangwa se ugize umukameraman wuje darakora cyangwa n'ubuca cyangwa ari kujya hakurya uvuga ubugambo ufite telefone ku isi nyine ni ikibazo ese ko mbona ushaka kushaka kunkubitira oya man ntago bavuga kugukubita ibyo mvuga ntago ari ukuri nise si ukuri nyine dukomeze nyine ku bintu bizima nuko ashaka kuzira imikino man ahangaha dukomeze rero ese muri jakomoze iki wowe komeze kuba mukoreshaga ibiganiro kwanza mpite kugarukaho nawe eh umuzi iki jakise ese nimaze kwidekara avuga yuko nyine igitsina cyari cyo kimutunze ariko yarabivuze nese ibyo bintu leta yarabibonye ntago yabibonye abantu mwese muri kumvira mubyumve yero leta yayo cyane ntabwo yabibonye ese ubwo ndi mu nshingano yo kujya mumenye ko leta yabonye ibiganiro dukora twe tubishyira private bivuga ngo noneho uri mbura mukorokora ibiganiro gatera kuri youtube cyangwa ntabwo uzi n'ibyo bikora kiri n'iki ntugira kurikirana abantu be komantere ngeze komantere zigaragara ubu komantere zose wajya ubona kuki uhisemo yandi bavuze ngo ngushangure ikibi akabona kumbwira nuko yansekeje ntabwo uruhungu ni rubi nzajya nsanga kuri abani burizi nigere muri sauna nanjye mbi nzobe mwa abaye n'ikinyanya abona ukuntu abaye akayobe abani burizi asa kutigeze wamamaza ubundi abani burizi iherereye mu Nyakabanda kuri kafe Nyakabanda nyine ntabwo uri porofesiyoneri njya nkubwiza ariko reka mbanze mbikubwire neza ntangire neza kugira ngo ubyumve nyine ujye ucunga neza tutaye ikiganiro winjiye mu kiganiro nk'umuntu w'amakuru mwiza kwamamaza ushobora kwamamaza mu kiganiro cyangwa ujye ugomba kwamamariza urumva ahantu tuba turi imana ni ahantu haza abantu benshi barakunda yego reka nite n'abantu benshi n'abantu basirimuse aha ngaha rero baza gukora sauna mana muri abani burizi reka nite n'amamaza zamuka se n'ugiye gutuma mvuga nani aha twicaye bahita kuri abani burizi bagufite serivisi zitandukanye zirimo nka sauna na steam ndetse na massage bakaba baherereye i Nyamirambo kuri cafe de Nyakabanda uhageze ushobora kuzahita ubona ahantu hari icyapa cyanditse ngo abani burizi bazahita bagufasha ushobora no kwifashisha nimero ya telefone yabo ngendanwa ariyo 07 9 42 0 83 nkubwira ngo bagufitiye ndakarusho kuko bafite abakobwa beza bagukoraho rikaka babandi bantu bafite imbyiro bazaze babasirite shati ufite n'ibyana bizashaka urabona ukuntu watunuye amaso yakuvuyemo ucyo kunama yes yego murakaza neza kuri abana burize yego reka nizamukire uyu Jacky niba mubona ibintu arimo akora mu Rwanda ahangaha bikaba bigeze afata umubyeyi wamureze akamushwishuriza kuri iyi imbere ya kamera n'abantu bose ari kubireba bikageraho ya ndaya nkuru noneho mu Rwanda ahangaha ikina porono nyarwanda ahangaha mukamuziza ivuga ngo yamushakiye akazi irimo iramushakira aka oya we n'ubundi asukurana n'abakire urumva porono akina n'ubundi abantu bose baraziza urumva ma izindi proposals zimo ziraba mane kandi iyo nakubwiye ni ukuri ureba abantu bashyigikiye ni jihadi ni DJ Briane ni yakundi yaba abantu nakubwiye ngiye bahora bagaruka mu bantu aba ni bo bafashe umuntu bitego baramucubya bamushyira munsi y'ibirenge murimo murare ntagira n'umwe wagurukaga agiye kinavuga haza mu kizuru cyande Jesus Kwiza uyu nguyu uvugishaga agakunda ngo yagoga agakunda iki nari babwiye muzajya mujya mubibona mu maboko yanyu mujya mubona ubigende bigaruka urumva maniga nta rukundo rimwe igihe abantu babubara marara bamara na rugara benda kwicana urumva
none aka kanya inda isimbi yambwiye ati shaka passport urumva ibyangwa tukwambutse igihugu cyo kurugara kandi nani yagira ube international nesa buraya yamugeraga kuyangamuganirize cyare mara mara commandment yaramubwiye ngo na passport agira ngo itamubwira ngo niba uri inda yitekera passport ngo uraciritse nyine uzajya mu migina nyine agomba kujya mu migira kwa kuri inda yiciritse ariko cyo ndikubwira niki ngiki garukaho gatunya amazi nkubwire niba ari inda yiciriritse ntago bivuze kujya gupura promotion ibi naro yivuze abantu murahaguruka mu ntara mabuye uramuhamagara nsweza ama imbere kamera urabyibuka winsekera maniga yego reka ibyo bikorwa bibi byawe ufite bad repetition ufite imbere y'abanyarwanda yego niba udashoboye abantu barimo barabibona na maisha arabimenye ruda gusubira ko wakwirukana yego dukomeze inkurira babasha yego inkurira babasha ushaka ko nanjye ndakara nyemba ngomba gusa ntabwo ugomba kurakara wese urakara ahe njye se ni girini pe ngo ndagutera amavide naguheza umwuka njyewe n'unyinisha man inda ikaba yamuhaye recommandment barimo bakora icyo bita promotion bashaka kugira ngo abantu bose bakora uburaya babagire international bizamuke mpite nigarukiye ku mirirange inyuma yaho ngaho nkubwira umuntu wita Bwiza Emerance uyu mwana rwose abenshi batazi ukuntu agiye anazamuka kugira ngo agere kuri platform imeze kuriya urumva ndagira ngo nzamuke kuri imiriro umuntu utinya amata wese ahari wose akurikira ibiganiro byanjye namusuhuje hariyo karakaritse bita ngo ngwa naka na karakaritse batuyemo Bwiza bakita ntiki nsiribuka kuntu kitwara naka akarumuna muri karumuna akarumuna karumuna ariko ni naheza rewe ukirenga kirakira gabanye ubwo bugambo ushaka kumbwira ubwo bugambo harase nyine nabwe kunye nyine kwatura kugira nyine nta kibazo cyo kanari ntari nta kibazo wagira nyine ubwo niyo mpamvu saze nkutuze shawa Umu erega niba ngende kavuke nyamirambo nta kibanza ngera mu kigihugu urumva nyine wibisha kugira ngo akukifatishe nk'intwaro mana ushaka kugira ngwanishe Karamu nawe wera kamwereke ni ushaka kugira ufata amagambo harambuye harambuye suratuye hoye umva bavuga wasanga na Bwiza ratu yavuki si wabo nese niyo tuyi wabo ko rudigitwa gitere ibyo no yivuze oya ariko biravugwa hanze yuko manager wa Bwiza ariwe Claude ngamujombe igitwe ntibivugwa ibyo bintu biravugwa kandi urabwose jondi ndaje ako jondi ako jedi twetere muri Saudaria kandi kuri Urban Breeze urumva nicayemo ndahugareka umuhungu mubwire nise isterize nkimuganiriza nsanga abantu bicaye kwanga hose decide zaje kuneka kavuki nari ndabuga hari kamanze mvaza abantu mva bararaga naze muri umuntu bita Claude Ramuzi ati Claude ndamuzi ati Claude akora iki nta nubwo nembaje umuntu uri cyangwa yese mbwira ngo ni manager wa Bwiza ndabuga se Bwiza Claude nawe uramuzi ati ndamuzi namwe muramuzi ati abantu bose numva bose turamuzi ndavuga nesha nta nimenye nda ngeze ashirwe ngeze ndo kuri miro bahanigire ushana kwirekurira muri nuza uyu muntu rero bita Claude niwe ngiye kwitsaho niwe mutazi ukuntu urumva uyu muntu bita Claude agiye kubona uyu muhanzi Bwiza izi competition wakubwira mujye gushyira question mark ahantu mutaramenya ibintu ukuntu bimeze urumva uyu ngu bita Bwiza kugira ngo azajye kuri level yo kugira ngo uwo ashobora kufite talent hanga mu Rwanda ariko nza abakobwa benshi bafite talent bibapfira ubusa yego kubera ko banze kugira ngo bakore akazi bari bashinzwe even n'uyu muhanzi uri kuvuga ko ngo bafitanye beef ari prank bakoze kandi prank kabiri prank shinge mukuri urumva tuzi ikintu bita ngo hit mu Rwanda ukuntu ivuna mana nakubwiye abantu nka Sandra Mirage ukuntu bajya bava muri game baturumbuka birukanka urumva aba basini bose bajya bava mu birukanka utazi ukuntu bigenze batinye guhaha harya nga Costine shombe gitwa abantu bakuzi man uyu ngo ndikukubwira Bwiza Emerance competition no kugira ngo kickass mufate urumva harimo nabara abahanzi bose yarasimbye umuhanzi ufite agagihozo Pacific so yarasimbuye reka nkwere kuri ukuntu bagiye kumuselecting urumva
ngo bakoze ikintu bitago challenge kuri YouTube ngo kuri internet baravuga ngo bashaka abanzu ngo barimbanga amajwi yose tuvukura twa Instagram se byabaye ko byarabaye ibyo byarabaye wari waryo yuno kwerako no ndurusha kujya ngo kuko abantu murebe ibigano mu bire neza uyu muhira turi kumwangaha ni umukozi wa Kickass Music mito mbivuga abantu bose ahita bimenya ugira ngo ntago mbizi ntago rero washinzwe itangazamakuru urabihakana se ndabeshya ejo uvuga ibintu nkaho wari uhari so wari suje ngitangazamakuru kamenera none se kushaka erega tujye tuvuga ibintu abantu bameye ko ntari ndabeshya oya icyabayeho nuko abantu bohereje amavideo yabo amaze kuza amavideo yabo n'abaturage nibo bagize utse nibo batoye ninde batoye rero aho ngo niwe ndaselekta oya kandi abaturage nibo batoye abaturage nibo batoye bagize amajwi menshi nyine uwakontoragiza account ninde kugera amenya uwatoye amajwi menshi yese ubwo oya muvuge mu ninde team technique yabo yari irimo nde nande team technique ko waruhari kuko wowe wakoragamo ntabwo bazwi n'abantu babatazwi ntabwo okay mwabyumvishe ntabwo bazwi kubera ko babizi neza yuko ninde amukavuza uwo muntu ngo selectinga ku bantu haraba ari cyo gendeye ko ndeta nkubwira abandi bahanzi bagiye baturumbukamo bakabagwa bakimwe mahirwe kugira ngo bakore ibyo bintu bagere kuri iyo level bakimwe mahirwe kugira ngo ibihangano byabo bisohoke hasohoka bwiza urakoze kaya kwimena inda mane ndahanga kujya mbivuge urumva yego uyu bwiza kugira ngo atere imbere byaramuvuriye ngo ngukende kubwira cyumvisha ino hatanye gusohoka inkuru zuko abanyamakuru bashaka kugira ngo amukinire bamujombe gitwe ibyo biravugwa urumva bigera nta handi na manager Claude bavuga yuko ngamujombe gitwe kugira ngo ibintu byo bijye mu rongo neza select hit aba DJ baratangiye barakina kugeza ubwo nono yinjiye mu kizuri ndani neza cy'umuhanzi nyarwanda nibigera ku muhanzi ugifunga umunwa yambanze mu kigete urumva dutse tugaruka kuri uyu nguyu Knowless Butera nigeze nkubwira imirimo yo kunagiye ku mustari sinagiye kwivuga ngo bana DJ Bob yaje kwipanga akazi ari kwihagarika imbere ngo yumve ibyo mvuga ntabwo ubyibuka se erega twa turaka busunzura byibuka neza mana ni nyamirambo yingiye igenda JD subyibuka nkajya kugira ngo nkegete inkuru y'umuntu bita Knowless ukuntu yabonye hiti ibishyariye urumva kuko ibi bintu ngende kubwira ni inkuru yavuzwe kugeza aho bageze bavuga ngo bakegete inkuru yuko Kina Music bitewe n'urukundo Crema yakunze Knowless byatumye yemera kugira ngo amukure mu gahinda kose yararimo aramwakira aramumanajinga kandi icyo gihe byavugaga yuko umuntu wagende kuri Touch Record umuntu wese wakemeranye n'umuntu bita urumva uyu nguyu ngo bita Aizo urumva kwanze igihe murabizi neza umuntu bita Kamishi amakuru yo nawe uzayabaze Knowless azakwibwira muzagera mumaze ngo ese Kamishi umuvuga ute mwabanye gute ese umuntu bita ngo Tino MC Tino muvugana mute n'abantu mwabanye gute azakubwira ibintu byabaga hariya kuri studio mani karagahinda gateye ubwoba ngiye n'abagandi imbaho none bigeze mu miryo guhara ahantu mani hashakiye ibiceri tewe urimo gusyaga hari hantu kirage none naraje mu muziki nirwe impande ya Ramakwere sharatu kuri bizibe urumva abahanzi kugira ngo bazatere imbere uyu nguyu bita Knowless byamusabye kugira ngo ibintu bikomere cyane ageraho akundana n'umuntu bita Safi Safi nawe ntabwo byabaye ngombwa akamukunda ukundi rwo kugira ngo umuntu akunde umuntu zira zari haso kugira ngo Knowless atere imbere nkubwiye ukuntu yajyaga kubitwa urumva kuri studio urumva ibyo bindi kukubwira muhire bushaka kwirishwa muri telefone ugira ngo utabizi nagiye kubivuga DJ Bob hari ndavuga n'abantu bashaka kunyigitira aha ngaha kubera ko ni nkoma amashyi yabo urumva ndaceceka urumva mana yego ndetse n'ikiri kumva ana ndi kumva umuntu urumva ndavuga nindabuka mvuze ibintu barahanyegetera ndacicicika ariko aka kanya ndagira ngo ubwire akamaho kabiri yose yafashe hiti mu buryo bugoranye kubera ko amakuru mutazi neza mbere ko Christopher ajya kwinjira muri Kina Music umuntu bita King James yari amaze kwinjiramo kandi yinjiyemo ari kumwe n'ubita Knowless ari nabwo byavugaga yuko bari mu rukundo kandi icyo gihe koko niba ntakubeshye ese mbivuge cyangwa ndabona imbere baragukegeta ariko ushareka mbivuga n'undi wiciye bya gaciro urumva biravugwa yuko sikuri guseka kandi nivuga bibabaje biravugwa yuko urumva umuntu wacu utera Knowless Jeanne mbere ukajya kwisanga mu kizuru cya Kina Music buriya ngo hari connection yari hariwe n'umuntu ta King James ngo kugira ngo na Crema banza mukurure neza muzane muri Kina Music byamusabye kugira ngo asinyishe abahanzi benshi ba Christopher n'abastari bose barimo Knowless yemera kumugarukira
andi makuru no nkubwiye inyuma ngo namubishe inyuma yarababaje akubera ndavugwa man bira ntaga rije bivuze ibi kubera yuko urumva sha nago nagera hara ndangiye mu muryango nambyishe no nahashyira ni nkuru za namfungisha man reka ndegera gushira shaka kubwira niki ngiki no kugira ngo umve ikintu urumva norese kugira ngo abone hit ibyara amavuni uyu ngo muri kikasi no kugira abone hit ibyara amavuni bigeraho none bagiye guha cyibitango awards abantu ba performance hariya muri abintu wigezwe nankora video zanye muri igihe cy'amatora wapi no kugira ngo ntakore ibintu bigaragaza nkaho ndi kurwanya icyo bitango ndi gutanga umutekano muke muri statement hanga mu Rwanda kandi bari mu gihe cy'amatora dukirwe gushyikira umukandida wacu kugipfunze kigena yacicetse ariko ibintu byabaye mu mwana yibonye kugeza umuntu bitayego yagiye guperforminga akamuturumbura tugeza n'iya miramba noresi n'umuntu bita ngo bushari baje kuri stage bataperforming batateguwe kuberako umuntu ari kuri stage we yapanzwe hariya anita pendo yari yarategeye no sinzi n'ana anita pendo uriya muntu ari ndamwibagiye we nime musore yararwa hano kuri hano ari hari rutabura iyo bari bari mariya bamaze gena ni mari itsinda kunda ko kings bari bapanzwe kujya kuririmba hariya bazikoroza kuririmba bagiye kubona babona umuntu bita urumva Sandrine Nisheja Butera arahageze ahita avuga ati game zirahindutse muhita muzanira izo mpapuro ahangaha abahanzi bapazwe nabwo bajya kuririmba tugiye kubona tubona Knowless Butera araje narakinze Imana ibintu bisa byinjira ngaho nyine tutazi ukuntu bigenze stage itahindura ibyo byose barahindutse ukuntu bapurana inzira byose barinduka bamudugudu bigerayo kuko twe twapanze ibintu bigenze gute bamudugudu bigerayo ibintu niko kuri ibintu niko kuri nanze kubivuga kubera ko nashobora gaba bishobora gutera ikibazo amatora urumva ariko impamvu uri kuvuga ibingibi ndashaka kugira ngo mwumve neza ukuntu Kina Music ikora Kina Music ntabwo ari inzu ikina Kina Music iraza ikagura abanyamakuru kuri radiyo ikavuga ati aba bantu urumva bivuga yuko Kina Music ishobora kuza ikajya no mu radiyo gutyanya urumva ikavuga abanyamakuru mwese batanu barimo ahangaha babwire bose abanyandikeho kuko ibyo murabizi neza ko byabaye neza n'ubutabizi neza ushobora kugira ariko kukimuye bugira nkaho utabizi ibyo bintu ahubwo bivuga kubera ko urabizi neza yuko urwango rw'umuntu bita urumva uyu ngubu bita ngo manaje bihe byose na Kina Music uraruzi ntabwo bajya bacana waka subizi neza si ibintu bizwi muyoboke uyu nguyu muyoboke na Kina Music ntabwo ari abantu bacana waka byaterwaga n'iki umwe yishyuraga amaradiyo undi akavuga ngo nanjye ndashaka kugenda ishyura iradiyo muturumbure ibirimbo by'abandi bantu ibaze ko Kina Music ishobora kuba yazi ikagura abanyamakuru batanu na muyoboke akaza akaguramo abanyamakuru batanu ubwo sitime ebyiri zidahanganye umwana w'umwandagaranda akaza azanye ibihumbi bitanu ngo aje kugira ngo amukine indirimbo bayitumbuzagaho mbere yo kumva utanabona bakanejeje kujya mu iradiyo abantu batanze amamiliyoni yo kuzana senyise ibihumbi bitanu mujye mwumva ibintu ni urwango mwagiriye mutazi imirundo ikora ntabwo ari iya nyayo hazagira uhaguruka aza kubihakana mwanjame yego sha none aka kanya nyuma y'izo rebo zose abantu bose uri kumva ko se ndi kubwira ni uko abantu bakurura bishyira byarangiye bigeze ku mwana wavuye muri Kickass Music nyuma yo kuzamuka bavuga ko bamujombe gitwe urumva aribyo bitamba agiye ataka kugira agera kuri reva ari aka kanya urumva maniga biravuga ibyo bintu aka kanya tuvugana kintu yamaze gukuramo ibintu bye aravuga ati nkurekeye umuhanzi wawe Claude we mujyane njye nsigaranye akabari kintu Kickass urumva yabaye kintu we kwemwe ajya mu kabari kiwagumana hariya ibintu byamaze kuba separated ndabeshya bivuga ariko asinaga uwo mukozi wabo ntabwo ukorerwa masaje y'umuntu hari ahantu ndetse na akosize masaje y'ubuntu ibaho ndetse ndabeshya aragiye na rukuri ndetse masaje y'ubuntu ibaho ndetse urishyura ari igihe kwa kintu muri masaje ari urishyura masaje yoya ejo wambonye urya ugatuma ndakurimirira wambonye urya ugatuma ndakurimirira ejo muri gene ariko nabazo bari kukunigira hari ahantu urumva nari nacicitse buriya navuze ngo ntabwo nuza kuvuga ibintu bya green p mugeze umva bisa bya green p nabivuze nshaho nigendera nese ushaka kubigarukaho ntabwo we nkubara ko nyine iki ndi kubwira nuko nyine nawe twari turi kumwe ushaka kugira ngo nge ntari impari rero cyangwa ibyo ntabizi hari ahantu baguha serivisi for free kintu n'umuntu wawe ese kuba ari umuntu wanjye ari ikibazo cyane noneho ikinarenze uri n'inkomamashyi yiwe niba ndetse ejo iyi sitori igisohoka mpita nkukigita ejo bundi urumva igihe urumva sinakwihamagaye nakubaga muri sangaye saa munani z'ijoro nkubwirane birabaye ya myiryane muri shopu ziratangiye barongera barya amafaranga bwiza baramuturumbuye urumva
ntago rero kubwiye sosi batira soya wowe cacike wende kamubaza wowe kuri vuga ngo ni nko mu mashi yabo wowe nojyaga muri video zabo inde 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 ndori video zanze tuba video zanze ni kafukire mani nyamira ngano musta ni wari nko mu mashi yo muri kikasi wowe oya naribi urugamba turaburana turaburana nico tuzane video wa ufite nuko nagasatsi cyaka coordinaire uri kubyina warabyina nico nico numuntu wacu nico numuntu wacu man none wabyinaga sina video yonyine ni sambiri na nico numuntu ngena man nico nico simi nakoraga wowe wowe urimo wajyagamo nabaga ndimo nyine nabaga ndimo nyine mica ko numuntu wa uranaceza ngera rabyina akose abantu mutabizi byemwe mutavugana neza ibintu ngera rabyina wowe umubyinyi wa ngera rabyinaga urumva mbere ko nje kwa producer urumva wari umubyinyi wa kika urumva mana ibyo ntago uri kubyihakana ahubwo ntushaje nje ngubwiza ukuri yuko ushaka kugira ngo ushyire ku ruhande wenda yuko wowe uri umukozi wabo kika sirigeze nje hari ngera ishuti ya mico byonyine nari umuntu wa mico byonyine kada ni sana gutye dushwana mico nge ntawe tuye dushwana abantu bose murabizi neza no mu bintu uvuga ujye mu none se ubwonje mico byumva muvuga eh nase kwanza na mico siyongera kuvuga yavuye muri kikasi siyongera kuza namagambo wowe ubwa bari ko nana ko video zabo sha mico se niyo mpamvu nyine utakibyina muri video zabo rese so ari umubyinyi wabo umunsi bazanye ndi group rero ntago ndi umubyinyi ntago nari umubyinyi wabo ngira ako semana nge nkubwiye ngo kikasi na mico n'abantu njya kakanya batandukanye yego urabishyira wute nini ibyo ni byabaye bibere n'umuntu ukontora ibitaramo bya byanuze bya mico urumva nesta macube uramuzi se uramuzi sha agajya kwiya nkatamuzi ye muzi rafiki yako muzi hese nawe ni umuntu wanje urumva ndakubwira ngo ngewe abantu vuga ngo ntagomba ni muri shop cyase nge mfite abantu mpano batodubwe muri shop zibisho mizanye wowe rero ubwawe wishaka kugira bihakane neza yuko mu bantu ba selecting hari kwanza uranabiza imana ntago wemere massage hariya y'umuntu muri kintu hariya kwa kikazi reka reka nese mwese wundi barajya gukaraba wowe utabike nyinde ngewe njyayo umunsi twa turi kumenya nawe urareka imbere y'abanyarwanda ntago nigeze njya nese reka kubaza aka kantu igihe nsanga abona zo mwicayemo hari amukara akabari hari hantu mwemo uranywera urumva ni kwa mama wawe cyangwa ni kwa papa wawe harasi hari ni mu kabari nk'uko ubivuze nyine ni mu kabari bisanzwe mu kabari uramwihakanye neza kayitu ntago umuzi mwihakana imbere y'abantu uvuga ngo njye kitu ntago nkuzi ndamuzi eya ni gandagaza utinya kwimena inda utinya kwimena inda ariko ndamuzi none se warashinzwe gutangaza amakuru ryabo kubera ko mwari mwarahuye mu kabari muri gusangira amayoga nese kindi serivisi baguhereza z'umuntu wari urashaka kuzenguruka ari umusiramu ntago anywa inzoga ujya kwishyura ku rutare rw'abasore amasore nanze kunywa inde uri guhobereza n'amazi buriya tuzasubiza n'amazi njya kuzigana nazivuyeho kera zivuyeho mwana ese murikwa kuzinywa ryari mpano wogirwa na ba gurunipa kumena amatwi bakagukondagura utwo bakarukuraho hasi buri wa munsi yari kunyira ubundi ari ku mujwi bura reka nizamukire ubundi birahindutse mbere yo kujya kubona urumva iyi kikasi wari imeze kuriya kuntu uyu nguyu ni umukozi wayo barimota yo murabyumva uyu ni umukozi wayo urumva ni umukozi wari abantu ni nawe muntu ngenda namwihamagare isaha munani z'ijoro ndamubwira nti bwiza birabaye iki n'iki ako kanya se amagabo bita Claude amakuru amaze gutegeta amaze gutegeta Claude Claude aramubwira ati tabara kumira birabaye umuntu bita Knowless urumva bwiza akoze amakosa tutigiye tuganiraho amurashaho umuriro tutabizi ibyo bintu urumva wowe bahita bakubwira ati kora ikiganiro mu gitondo sinakubwiye ngo ureke nyivuge nze nkora ikiganiro ahangaha warambwiye ngo ntabwo uruze gukunda ngo ntabwo uruze gukora ikiganiro mu masaha y'isaha muntu agiye kuba muri ikiganiro wajya ikigisaba nagisohoye kuri cano yasohotse mushobora kwibaza ngo arimo aravuga ibiki rero muhire uyu nguyu turi kumwe ahangaha yarahagurutse avuga ukuntu ngo ibi bintu byari puranka ngo batigezeho bikora ngo bigende kuri cano itari ya bwiza bwiza bose ni ikigoryi biriya ni ibintu bita kugira ngo akababaro k'umuntu kamugereho urumva niba bwiza baranze kumutumira muri buriya birori bya yorosi barambwiye ngo azane abantu kwanza reka mpita mvuga n'ibi bintu ntabwo ndi ikigo ry'iji gatangiye kugira ngo akoze imana niba gukandira akanyeye ntubikuremo jedi ntubikuremo ibiganiro zo kubishyiraho kuko bimeze ndabazi ubisiba iki subisiba iki dore ukuntu bimeze ahangaha biravugwa ko Knowless yavanye bwiza ku rutonde rw'abahanzi bagombaga kwitabira ubutumire bwiza bamusimbuza mukuru wa crema umwe ucuruza inkweto ishyari n'ishyaro pe
ibyo bintu maze kubikwereka byose maze kuyibona uragiye wiceye hasi bagukanda akanyenyeri baragutamitse baragusirise ugiye muri massage zabo baguhaye ibikoko n'ibyo kurya ibyo wazura byimbye uraza ujya imbere akabera atajya guhakana ngo bera ntagari byanyabyo ubugiye mu kizunga cyakiri cyabo bandi nakubwiraga Prophet Joshua yakandi amafaranga igihe baramaze kumuhondagura bajya ku mahitamo cyangwa barabihakana kandi ari ukuri agasanya ceteka nanjye se nari ndimo wose ejo bundi ntago washanga ugatera ikiganiro maze kubwira amakuru ko bwiza akoze ikosa cyagiye binaro kandi koko ni ikosa kuko bwiza ceteka kuko bwiza murabizi neza ko bwiza n'umuhanzi mukuru mu Rwanda aha ngaha ko yabifinga umuntu nka Knowless ntago byamugwa amahoro ntago byamugwa amahoro ikintu nakoze ari kimwe ye express inzi byumvira bye abihereza abanyarwanda arabwira ati murebe aba bantu turi kumwe aha ngaha inore nyine aba Knowless muri kubona aha ngaha izakina music muri aha ngaha ni abantu bakuru abishyira aramubwira ati ngewe mani yanamwubashye cyane bera narabikunze ukuntu namusubije muzajye kubireba arangije akoresha account itari yiwe mu gukoresha account itari yiwe ni ukugira ngo nabona bikaze azabihakane bwiza nabo ntago ari umwana ibyo bintu kode ntago yari abizi abagukanda akanyenyeri uhagurutse uraje ugiye utegera kamera aha ngaha urabihakana koko wiva inyuma ngo izina konti wera ngo ni ya feke ngo ni ibyahe nase bwiza ni ikigoryi ushingira ku cyo uvuga ko mu bwiwe reka mpite mbivuga n'aka hanga yaragutse aravuga ngo byageze no muri ribu mvukure abantu bakabya abanyamakuru ndukubwira hanga bakunda byacitse akanyenyeri amaze kugatamira uraza urakana none aka kanya nibwo mbonye mesaje yo bita butera Knowless arimo ngo arimo aravuga ngo urumva bajya basohora ngo bagiye gukora n'indirimbo nimuntu akabonye niyo ndirimbo yasohotse mpite mbabwira sisiteme ukuntu ibintu bikorwa iyo bamaze kubona ibintu bimaze kugenda gutya abantu bose bamaze kuzariga basobanukiwe icyo bita kina music icyo ari cyo baravuga ngo n'ubundi ibintu dore byabaye saga hahiye dore ko tugiye kubigenza tugiye gukorana kolabo tugaragaza nk'aho byari fake beratari ukuri kubera ko ni kuri fake account urumva muhire none atangira avuga ngo ibintu ntabwo ari byanyabyo kandi mbere ko bakandi akanyenyeri nuko proof zabanze gusanga ikinyamakuru cyawe kikiri hasi ngo iki ibyo nakubwiye niba ari ibyo ngibyo utabyumvise byarangiye shimira abantu tuvanga tugende dore burije turabashimiye murakoze cyane ibyo ndi kubabwira mubyumve neza abantu ko nangiza izi zimizi cyangwa za kina music n'uyu nguyu bwiza bwiza nimubona ibintu byasusa ubugiye ngo ni amanyanga niba ku rutonde rw'abantu batuye muri karitsiye hariya bari bari kujyayo atarigeze ajyayo kandi yaragiye kuba ariyo hakajyayo umuvandimwe wa Clement ucuruza inkweto biriya bivuga yuko nushaka kuba umuhanzi cyangwa utari umuhanzi bazagusimbuza abandi nk'uko umuntu bita ngo nk'uko iyi kuru nakubwiraga bita nako kingi zigiye turi ariyo twajya kubona tubona ibintu kuko byari byapanzwe birahindutse ubwo ngubwo ni kubwira ko niba utari kumva yuko ukuntu bagiye bihinduka hari impamvu wese ubona ariyo baje gupafominga hari ariyo mpamvu urumva uyu muntu iteye agati igeze bapafominga ni nayo mpamvu umuntu bita bitikirana nesa mwitseho nanone mugarukeho mutigeze mubona ibipafomi zabo ziba kandi hari abantu barapanzwe bazaririmba birangira hajemo abandi bantu mutazi ukuntu bigenze kubera yuko iyo akanyenyeri kageze abantu avuga ubusa ndagiye wakoze cyane